Kristo ku isi n'imyaka 125 inkuru nziza imaze igeze mu Rwanda. Ubwo se imyaka 2025 y'ubukristo kuri wowe wumva ari iki bisobanuye iki? Imyaka 2025 yo gucungurwa kwa mwene muntu. Gucungurwa kwa bene muntu bisobanuye iki kuri wowe? Gucungurwa kwa bene muntu bisobanuye neza Yezu yatugiriye aka kuko turi abana b'Imana akemera kuducungura. Je nicyo bigusobanuye wowe gucungurwa kwa bene muntu bigusobanuye iki kuri uyu munsi? Ko Yezu nyine yatwitangiye twege abantu je nicyo bisobanuye. Yatwitangiye none imyaka 125 rukomojeho inkuru zigeze mu Rwanda. Ni imyaka abamisiyoneri baje mu Rwanda bakwirakwiza ubukristo, bakwiza evanjiri, bakwiza ubukristo. Kuri wowe urumva byari bimeze bite? Bagendaga bagena bate? Bagendaga bamamaza inkuru nziza ya Yezu Kristo. Wumva se ari umurimo wari woroshye? Oya, ntabwo ari umurimo wari woroshye kuko icyo gihe ntabwo abanyarwanda bari bazi ubukristo. Nk'ubu ngubu bavuga ati nyuma y'imyaka 125 inkuru zigeze mu Rwanda tugiye gufata harya witwa nde? Samantha tugiye gufata wowe? Keve tugiye gufata wowe? Serine, Samantha na Keve tugiye gufata mwebwe batatu mujye kwamamaza inkuru nziza. Murumva uwo murimo mwawukora mute? Twawukora neza tugenda muri buri rugo tubabwira ibyiza bya Yezu by'inkuru nziza ko Yezu Kristo yatwitangiye kubera urukundo akunda abantu. Ubwo mu myaka nka 50 cyangwa imyaka nka 20 mwamugeze mu ngo zingahe? Ni nyinshi. Twaba tugezemo gusa ntabwo byoroshye ariko ntabwo twabyishyuje na Roho Mutagatifu duteye inkunga. Yezu wabikoze nyine muri make. Ajya muri paruwasi yihe? Kimihurura. Nese? Yego. Cyamara bitaba Kristo. Mu paruwasi yanyu Kimihurura ivuze iti Samantha, Kevin na Serine tubahaye ubutumwa. Mwabyishimira, mwakumva mufite ubwoba, niki mbere nambi mwakumva mumeze muti? Mbere na mbere nakumva nishimye gusa n'ubwoba bukazamo. Ubwoba bw'iki? Ubwoba bw'uko nyiri muto nyine ntabwo wakishima ku kanya ntabwo bugize kuko ntabwo ari ibintu umuntu wese yapfa gukora. Ni ibintu bigomba kwitonderwa. Samantha wakumva umeze ute wowe? Njyewe nakishima rwose bavuga ati padiri mukuru cyangwa inama ya paruwasi yemeje ko Samantha, Kevin na Serine mugiye kwamaza inkuru nziza. Wakumva wowe giti cyawe wakumva umeze ute? Njyewe nakishima. Ubwoba wabushimijwe n'iki? Nuko ngiye gukora ubwo butumwa kandi nyiri muto bakaba ari ngiye batoye muri paruwasi yose ngaba ari ngiye ujya gukora ubwo butumwa. Hanyuma bavuze ngo n'ubwoba? Ubwoba nahita niyambaza Roho Mutagatifu akanira inkunga. Hanyuma wowe? Nanjye nakumva nyine nishimye ariko nyine ubwoba nyine naba mbufite ariko nyuma Roho Mutagatifu abimfashijemo ubwoba bwagenda. Ese ubwo wajya mu muryango uremeza ingahe? Nko ku munsi? Ese si yaba utuye hanyuma ngwe imiryango remezo wajyamo wenda nko mu cyumweru da? Mu cyumweru? Nk'8 cyangwa 6. Wowe? Njyewe ni nk'5, 8 gutyo. Wowe? Njyewe ni nk'5, 6, 7 gutyo. Ngaho tekeza paruwasi yawe ku ntingana imiryango remezo 8, 5 ku cyumweru waba uyirangije mu gihe kingana iki? Nko mu mezi nk'5. Wowe? Njyewe ni nko mu mezi nk'3 gutyo. Wowe? Nk'4 wenda. None mwishyire mu mwanya. Ese ubwo mwamugenda mute? Tugenda dufite courage twihuta kuko iyo ukora ikintu cyishimiye kirakorohera kandi uba ugikunze. Utega moto cyangwa utega taxi? N'amaguru. Mu mihanda ihariwe muri kaburimbo? Yego. Aho ngaho niho nshaka kugera. Tekereza noneho mu myaka 1900 murimo subiza amaso inyuma ntabwo mwahageza wenda kuko ni kure cyane. Ni kure cyane. Ariko mwumve ko ari kure cyane. Imyaka 125 irashize. Imihanda ya kaburimbo mubona aha ngaha ntabwo yari ihari. Imihanda y'ibitaka imeze kuriya ntabwo yari ihari. Hari amashyamba. Mwatekereza ingorane aba missionnaire bahuye nazo ari izihe?
imihanda mibi, kubanza gushyiramo abantu imyumvire nyine, abantu ba kera nyine bari bagifite imyumvire mibi yo gusenga za nyabingi, nyine kubabwira ko Yezu ariho nyine ni ukubumvisha, nyine wumvaga ari ukubumvisha ibintu bitabaho bitariho. Nizo ngorane bahuye nazo, kuza mu bantu bafite, tekereza wenda uri kugenda amanda, umuntu ntazi Yezu, ntazi ibyo ari byo, ntazi ijuru, ugiye kubimwumvisha. Zari ingorane zikomeye cyane, ni ukwiyemeza nyine ikintu. Celine, niki wumva ingorane bahuye nazo bwa mbere? ngewe ingorane nabaca intege ariko bakihangana, banyuze mu nzira z'inzitane. Ego. Samantha, ni izihe ngorane wumva abamisiyoneri ba mbere bahuye nazo mu kwamamaza inkuru nziza? uri kumva nta n'imihanda yabagaho, bagendaga mu mashyamba y'inzitane. Noneho ko bagenda mu nzitane wenda ntibaburaga n'inyamaswa zishaka kubarya, bagahunga bagenda banumvisha n'abo bantu, kubimvisha bigoranye, bumva ibyo bintu bitabaho. Noneho uyu munsi ni izihe ngorane wumva wahura nazo? Ingorane numva nahura nazo, nk'ubu ngubu igihe nazaga ntihaburaga abanshi intege ngo va muri ibyo bintu ujye kwiga, dore kuwa mbere ufite ikizamini. Ariko ngewe nabyanze, ndavuga ati nta kintu ushobora gukora kitari utasenze ngo gikunde. Celine, ngewe ari abana nyine ku ishuri, wenda uyu munsi kwa gatandatu twigaga, akabana ambwiraga se ngo uzasiba ikizamini cyo kuwa mbere uzagikora gute? Abarimu bakavuga ati wenda ngo tuzagutuma umubyeyi, ariko nkavuga ati iyo wishyize imbere ya Nyagasani aragufasha. Nzatsinda, ndabyizeye. Kevin, wowe? Njyewe nyine ari igihe uturanye n'abaturanyi nyine baba mu yandi madini, wenda ukabyuka uri guhanagura inkweto bakakubaza ati sugiye, ati ngiye muri yubire, bakaguca intege ngo ibyo bintu ni ibiki, ngo yubire ni ibiki, ngo ibyo bintu ngo nta mizero make mujye mubivamo, nyine bakagenda baguca intege, bakumvisha ko ibintu ugiyemo atari byiza. Celine, Kevin na Samantha, turabashimiye cyane, dushimiye ubwo butumwa mufite n'imyumvire mufite, ndetse kandi twifurije no kuzatsinda ibizamini byanyu neza. Twizere ko uyu munsi mutawufata nk'aho umunsi w'igihombo. Ntabwo umunsi w'igihombo, ntabwo ari umunsi w'igihombo, ahubwo ni umunsi w'ibyishimo. Umunsi w'ibyishimo. Murataha mubwira abandi iki nk'abanyeshuri bagenzi banyu? Turataha tubabwira ati intege mwaduciye ntabwo byari bukunde, ahubwo dore twagize ibyishimo by'umunsi by'ukuntu yubire yagenze, twanasoje yubire neza. Reka tubifurize umunsi mwiza, mujye gufata n'imyicaro, hanyuma twese hamwe dukomeze twizihize imyaka 2025 Yezu Kristo atuvukiye, n'imyaka 125 iyo nkuru nziza isakaye iwacu. Mugire umunsi mwiza, yubire nziza. Yego, murakoze. Bakristu bakomeje kuza bitabira ibirori by'uyu munsi zo gusoza yubire y'impurirane imyaka 2025 inkuru nziza Yezu Kristo avutse, n'imyaka 125 inkuru nziza igeze mu Rwanda. Tukaba twaganiraga n'abana bitabiriye yubire y'uyu munsi, ibirori by'uyu munsi, kandi ari nako dukomeza kubona abakristo hirya no hino baza rwose batanya gufata ibyicaro muri stade Amahoro, stade nziza cyane, stade igezweho, stade iduhesha icyubahiro muri Afurika ndetse no ku isi hose. Mugire umunsi mwiza.